Mwana ngo pe, ndakubwiye ngo uru rugo tuzarubanamo nk'ifundi n'inyamaswa. Urugo ni inyamaswa. Kubona waragowe. Ni inyamaswa. Mana, noneho ni mu ntebe. Wumvire mu rugo. Mana we, mugabo, mugabo Navuze ngo siba. Umva, reka tugende. Fata ibijyana cogosora. Wambabariye, ndakwinginze, Tugende. tugende kuko ubu ngubu koko tuzabaho. Tugende. Tuzabaho, wambabariye ko. Reka kwinjirana. Tugende. Wumva bimeze. Uyu mutungo ufitanye. Ngondere, ngondere. Fata buriya, fata buriya. Fata buriya kungube. Uri mu biki muri muri. Hano byagenze. Aba hano byagenze. Wa mugabo we byagenze. Ngondere, ngondere. Hano byagenze. Mufate, mufate wowe wasinze, fata icyo kunywa. Tonga wa mugabo. Umva, ndekura, ndekura. Ibi byaha hano byagenze. Ndekura, mbabarira. Yamamaye, ndekura. Nyine byagenze. Ndekura. Nyine mudusobanurire byagenze. Reka twahukane. Byagenze icyo kimwe. Twahukane. Uzi ko mutavugana. Wececeka wa musinziro nawe. Ja, urara amaraso se cyangwa urara amashyira? Njye narara. Byagenze ute hano? Mwana, nimureke mbabwize ukuri. Nyine muri uru rugo rwanyu byagenze ute? Rekero, nari ibigize togosora. Togosora ngenda mu nzira ngaho. Nyine byagenze ute? Yewe, aba bantu ntabwo ari ukwiruka ko mbana. Mu by'ukuri. Wa mugabo, uzicu. Genda. Uzabibona. Navuze ngo Uzicu. Uzicu bakeza nkora. N'umutunzi kandi uno we ariko si uno muri iki gitondo yanyweye inzoga zakuye he? Iri joro. Reka nkubite umugore. Oya, muretse wirwana mwana. Wirwana. Oya, ariko urarwana n'umusinzi mwana. Bamwara. Bamwara. Nkora. Nkora. Gira bugufi. Enda. Shyira hano. Fata, bafate, bafate. Bafate. Fata uwo musinzi, fata uwo musinzi. Reka yabona banjye. Umugabo umva nyine. Kuri nyandangate. Rero mwa bantu mwe, njye naragoye mwa bantu. Urugo nta rutandukane na gereza. Icyaha kiza ni uko nakigira muri gereza. Ndagura ikiro cy'inyama, umugore w'ikigoryi w'icyawe w'icyomanzi mfite akagenda akazana bene wabo, umwe, babiri, batatu, bakarya, bakanywa. Ni ukuvuga ngo akantu kose mbonye baza ko tutari twabyara umwana, ariko meze nk'umuntu ufite abana batandatu. Ariko nawe wakwihangana. Akazana umuryango. Oya, uretse bashobora kurya, birashoboka. Uretse ibiryo nibyo byatuma ukubita umuntu ukamugira kuriya. Ni ibiryo. Ibi bivuga amafaranga. Ubu se ko yasinze, ko yajanga yasinze, ejo nibamutera inda, ko umuntu wese umubonye amurongora, umubonye ko amurongora, ko asinze akaryama mu nzira akamera nk'uwafunguye inzu itagira urugi wese uje akinjira, uje akinjira, uje akinjira, uje akinjira, imbere izazwa. Buzapfa kugeza Nuko ryari? niko birukaniye kandi nawe simeho. Ese nicyo gitumye utayora umuryango rwose uragwiruka? Ntabwo mbashaka mu rugo rwawe. Oya, nawe wa mugabo we nturi mwiza pe. Ntabwo ndi Ni ukuri ntabwo uri mwiza pe. Ntabwo ndi mwiza. Ni ukuri ntabwo uri mwiza. Reka nkubaze Ibi ikibazo. bintu urabishyigikiye, wafata umuryango ukagwirukana ngo ibiryo, ngo bajyagira ibyo bagatera umuryango ibiryo. Ikibazo, uyu mugore aramutse agiye akazana nk'abandi nka batatu mu rugo iwawe, wabatunga? Barya badakora, banywa ntibakore, mu gitondo bakabyuka baryamye, nimugoroba bakaryama, saa moya zagera bakaza kurya, kandi mu gitondo bakeneye no kunywa. Nibyo ushaka? Ujye ubabwira neza. Nibyo ushaka? N'uko ukoresheje inama. Inzoga, amapirimusi, ibyo byose. Uruta kuba Reba aho rusanze iriya. Ikibazo ntabwo cyari ico, wagakwiye gushyira mu gaciro ugahamagara wenda niba Agaciro muhari se? Ni mu bwiherero, ni muri abaturanyi, ntabwo mubibona. Umuryango wose Twigendere rero. urabamo wenyine. Ntabwo byabana abantu njye kumva. Ubundi se nari ntandukanye n'umugabo we? Ubwo yakubitiraga, Aho kugira ngo mbane n'intumbi, imirambo imwukira ijoro ryose, njye mba sinaba Ahubwo njyenyine. Natwe ndi kubona turebye nabi yadukukana. Kaba rero nawe ubwawe urugo rusigayemo wenyine, ariko zize Bakukana ko utari mwiza pe. Ntabwo wari ukwiye gusakuza ngo urusaku rwanyu rugere ku muhanda rudukure mu rugo. Wagakwiye gushyira mu gaciro ukavuga ati njyewe gutya na gutya, ugasubiza imiryango. Zikabyigaho, mugakemura ikibazo. Gukemura ikibazo ni ukuyarubara. Wanditse ubututu, wanditse indaha. Ejo si wowe, ejo si wowe. Noneho ndayararezo, ndwararezo mivugo. Mubaho wenyine, ubwo wishimiye kuba wenyine. Ubwo nibyo bikunejeje. Ariko mwaje tukumvikana. Ariko tuturumvikana ibiki? Njyewe namwe ejo bizababaho. Ibigize? Ejo bizakubaho, ejo bene barumuna bawe bakwibazaga kukwihambiraho Nyine umva ikibazo, wewe niyo byatuba, niyo byaramuka bituba. Aho kugira ngo ngenze n'ukuntu uyu mugabo azi kugura inyama, bizagenda pe. Nakubwiye ngo uru rugo tuzarubanamo nk'ipfundi b'inyamaswa. Urugo ni inyamaswa. Kubona waragowe. Inyoni y'inyamaswa. Urumva aragenda, noneho utangira. Mwabibonye? Ejo. Warumiwe ndaka. Mwabibonye? Ejo. Ibi nibyo mwavugaga? Buretse, buretse. Ibi nibyo wavugaga? Buretse. Ibi nibyo wavugaga ngo ngw'imbabazi? Ibi nibyo bagasaba? Oya. Mbese mwabibonye? Ukunda kwinjira kubera iki? Kwinjira. Okay, yego, okay. Mwarumiwe. Mwaza ko ninjira. Mwaza ko ninjira. Okay. Wajya ndabibonye. Wamuretse. Ngiye gufata igicupa n'igice.